Mwakoze cyane sinshaka kubatindana hano imvura yindiraje mushobore kugama mushobore ku ndabonije hari ibyo mushaka kumbwira ninde ushaka kugira icyo ambwira murebe toranya abantu nka babiri batatu turabashuje nanone namunsi tariki eshanu anako tariki 12 Gicurasi umwaka w'2023 deshi mwabibonye rero ni amakuru biri bacicikana Perezida Paul Kagame yasuye u Rwanda nyuma y'ibiza byahitanye abaturage benshi cyane aho we yahise yigera mu Bwongereza impamvu tuvuze ngo Kagame yasuye u Rwanda kubera ko iyo umubonye ugira ngo ni umunyamahanga murabibonye mu mafoto namwe ku rubuga rwe reba byonyine abasirikare bamurinze ureba abasirikare bahari ari inyuma ari imbere ari hehe ureba ahantu bashyize abado reba no Kagame yumva ko abanyarwanda hagati ye nawe hagomba kuba bariyeri ikintu kibatandukanye imbizi yanganya baravuga ngo yibutse ibitereko byasheshe ibaze nawe yagiye kwimuka umwami yari ariyo ku wa gatandatu no ku cyumweru tuvuge yagarutse ku wa mbere yakagombye kuba yarahise ajya kureba bari abaturage cyangwa se nk'uko benshi babivuga harimo na Charles Kambanda nk'uko abaperezida benshi babikora ntiyakagombye no kujya hariya kuko byabaye ndakeka kiri mu Rwanda niba byaranabaye iyo biba ari mu Bwongereza yari guhita avuga ati mfashe indege ndatashye byose mbishimbutsemo kuko kugira ngo tubereke ko abandi baperezida ariko babigenza uribonera hano perezida Felix Tshisekedi mu gihe yari habaye ya nama Washington DC yahuje abaperezida ba Afrika na perezida wa Amerika Tshisekedi akimara kumva ko hari abaturage i Kinshasa barenga hafi 120 urumva barenze kure abanyarwanda bapfiriye hariya kubera biriya biza murabona Tshisekedi yahise ahagarika urugendo muri Amerika ahita asubira i Kinshasa ikitaraganya Kagame ntabwo ariko byagenze Kagame ntabwo ariko byagenze Kagame yahise yifatira indege ajya kureba aho bambika ikamba umwami Karoli none hano murabona imvura imeze nabi yavuze ati reka njye gusura bari abaturage nubwo njyewe navuga nti ibi bibaye kubera abantu bo hanze bamuvugirisha induru akareba agasanga nta kundi kuntu yabigenza agomba kujya gusura bari abaturage sinzi niba ubwo mwenda mu kanya ndaza kubashyiriraho iryo jambo rye rya Paul Kagame ariko mu mafoto twabonye ari mu mashuri n'iki byose ntabwo ushobora kubigereranya tuvuge nk'ibingibi William Ruto ubwo yasuraga u Rwanda ati reka aho ugiye tujyane ntumbaze ni Kagame niwe dutunze ngibyo rero nta mugani yasuye u Rwanda hari amashu menshi urabona hano ni nko gutambagira se wenyine abaturage urumva bakubise barabohereza ngo bajye kumwakira gusa ngewe icyo navuga ni uko kandi nk'uko twabibonye tunabyumva abaturage benshi babeshya ko babafasha ariko
gufashwa nge mbona bihari ngo mpiye inkuru nyine yo kuri BBC murabona ngo Perezida Paul Kagame w'u Rwanda yasuye ahibasiwe n'ibiza mu burengerazuba bw'u Rwanda asaba ababirokotse kwihangana no kwihanganira leta mu gihe mu kubatabara hari ababishinzwe baba badakora ibyo bakwiye kuba bakora murabyumva namwe yavuze se ko ari leta ye akareka kuvuga ngo hari abadabikora ibiza bya komotse ku mvura yaguye kuwa kabiri nijoro mu cyumweru gishize ibyo twabwiraga byishe abantu bagera ku 130 mu cyumweru gishize ubwo urumva byabaye kuwa kabiri hanyuma tuvuge ko ku wa gatanu abari bwafata indege ajya mu Bwongereza hanyuma reba aje kubasura ubu ngubu utekereza kuko ubwo urumva mu cyumweru gishize ku cyumweru kuwa kabiri nijoro hari ku itariki ya kabiri hanyuma umwami bamwandika ikamba tariki ya gatandatu none reba Kagame aje gusura bari abaturage hafi nyuma y'ibyumweru bibiri tekereza wibaze ibi bintu biteye isoni n'agahinda nashaka kureba wenda ngo ndebe niba hari andi mafoto bagiye bashyira mu binyamakuru bya Kigali dore ko nagiye ku rubuga rwe na album arashyiraho sinzi niba bimuteye iseseme simbizi ku rubuga rwe rwashyiraho amafoto nyine yishyiriraho ari kwakira abantu mu rugwiro abanyamahanga niko tumutunze ubwo rero reka ndebe amafoto bashyizeho nyine ngiye kuri make nshatse navuga nti yaragiye kwifotoza dore ko mu baturage benshi twavuganye bo muri kariya gace bafunze umuhanda Kigali Gisenyi guhera mu masaa mbiri ndakeka kugeza mu masaa saba asubiye i Kigali nta modoka yahitaga byose ubuzima bwari bwahagaze nawe se agiye kwiyamamaza cyangwa agiye gusura abaturanyi nyine bakubitse kubera ibiza niko tumutunze nyine muramubona atambagira abaturage barakubitse umutekano wari wakajijwe yagiye hariya ubona atashaka kwegera abaturage mubashoboye kubona amafoto mwebwe mwaba mwabonye niba hari umuturage yakoze mu ntokira ubwo mwaba mudufashije mutubwiye niba hari umuturage yaba yakoze mu ntoki njye nakubwiye nti yagiye kwifotoza nareka sinakubwira mu ishuri winjire mu ishuri ntano kuvuga ngo nibura uhe amahirwe abana sera bagukore mu ntoki reka ndebe ni ukupepera gusa reba nakuvuga abana nabo nibura ngo agende agire uwo akora ku rutugu agire gute mwari mwabona Evariste Ndayishimiye we yari mu baturage be ubona ko abishimiye koko ntano kuvuga ngo nibura asuhuza ako kabikira uwo mwarimu wabo reka da ngo nibura nabo bagira amahirwe bavuge bati perezida wa repubulika twamukoze mu ntoki ishwi byahe byokapfayino n'ubu rero ni Kagame dutunze nagira ngo ndebe wenda amafoto amwe dore amafoto yashyize ku rubuga rwe nabibabwiye urebye ukuntu arinzwe wagira ngo yagiye igoma aho aramutse ageze bamumesa reka turebe wenda niba amareta se bambwira ngo hari ikizabamarira reka tubitege amaso bagombye
gufasha abantu baturage abatashoboye kugera bakongera bakubaka amazu yabo n'ibiki byose, ariko ndakeka bitazabaho. Niko Kagame ameze, niko tumutunze. Nigereye twagira ngo tubagezeho abatashoboye kubona amakuru uruzinduko rwa Perezida Paul Kagame yagiriye muri ya ntara ya Rubavu. Wenda twasoza tubashyiriraho iryo jambo Perezida Paul Kagame yavugiye hariya. Ngaho rero reka tubareke tubasezereho, tubifuriza umunsi mw'ijoro ryiza, nawe utambira amahoro y'Imana. Muraho, muraho neza. Nagira ngo rero dukoreshe umwanya muto kugira ngo abantu bave hanze bareke kunyagirwa. Naje hano n'abandi bayobozi ba Leta, ariko byari ukubasura, kubasuhuza no kubihanganisha kugira ngo mukomeze mwihangane nk'uko n'ubundi mwihanganye. Ibiza byatugwiriye, imyuzure, amazu yangiritse, abacu twatakaje aribo na kibazo kinini cyane, abakomeretse, ibyo byose ndazi ko abagishoboye kuba bariho muhanganye nabyo. Icyanzanye hano byari ukubasura. Kandi ngira ngo mbabwire ko tubatekereza uko muhangayitse, natwe biraduhangayikishije kubona uko mumeze, ndetse dushakisha ibishoboka byose kugira ngo dushobore kubafasha muri ibi bihe bitoroshye murimo, ndetse wenda mu gihe gito gishoboka abashobora gusubira mu byabo bashobore kuba babisubiramo. Ariko ubu cyane cyane turacyahanganye no kugira ngo mushobore kugira nibura ubuzima no muri iki gihe mutari mu ngo zanyu cyangwa se mudashobora kwikorera ibyo imirimo musanzwe mukora, mudashobora kwigaburira uko bisanzwe. Ibyo ni byo twahagurukiye kugira ngo dushake ibishoboka byose tubafashe. Aho bitagenda neza cyangwa bitagenze neza nabyo muri iki gihe turabikosora kugira ngo, kuko bishoboka ni byinshi, ari ubwo abantu bashobora ibintu ariko ntibakore uko bingana. Turagira ngo rero ibishoboka, ibidushobokera byose tubikore uko bishobotse, cyane cyane gufasha abana, impinja zidafite icyo kurya, zidafite uko zimeze, abababyara, ababyeyi babo n'abandi. Ibyo rwose turabyihutisha, mukomeze mwihangane, mutwihanganire cyane cyane nicyo cyanzanye hano. Hanyuma ibindi
iby'ibihe imvura izuba biza ku buryo budasanzwe bugahitana ubuzima bw'abantu cyangwa se bukangiza imyaka bukangiza ubwo bihe ibyo bihe bidasanzwe bikangiza byose harimo n'ubuzima bw'abantu ibyo hari aho biturenga ntacyo twari gukora kugira ngo tubuze umwuzure cyangwa tubuze imvura nyinshi kugwa ariko gufasha abariho abashoboye kubikira ibyo ngibyo ibyo byo biri mu bushobozi bwacu tugomba kubikora ngirango rero abayobozi baza kubasura buri gihe b'inzego zitandukanye nicyo kibazana ari ubwo badakora byose ibyo bakwiriye kuba bakora ubwo turabikurikirana natwe kugira ngo tumenye icyakosorwa icyo ari cyo kandi tuzabikora mu kanya nafashe umwanya ngenda mbona ibyagiye byangirika ari amazu ari y'abantu batuyemo ari amashuri ari inganda ni byinshi hano muri aka karere ni byinshi hari n'utundi turere natwo tumeze dutyo mutwihanganire rero namwe mwihangane hanyuma dukorere hamwe byinshi ibi biza turabitsinda nk'ibindi byose mwakoze cyane sinshaka kubatindana hano imvura yindi iraje mushobore kugama mushobore ku ndabonije hari ibyo mushaka kumbwira ninde ushaka kugira icyo ambwira murebe toranya abantu nka babiri batatu